mumeze gute nshuti zanjye? Ese telefone kubyaza umusaruro ku rwego? Ese telefone yawe ujya uyikoresha birenze gucatinga cyangwa se guhamagara? Ese telefone wari uzi ko udakeneye mashini cyangwa se ibintu bihambaye kugira ngo utangire ubyaze umusaruro interineti? Reka uyu munsi turebere hamwe ibintu wakora ukoresheje telefone yawe gusa, kandi ukaba watangira kubyaza umusaruro interineti harimo n'amafaranga. Ubundi ubushakashatsi bugaragaza ko abantu benshi 80% ntabwo tujya tubyaza umusaruro telefone zacu. Usanga most of the time telefone zacu tuzikoresha mu guhamagara, mu gucatinga, mu gusubiza abantu kuri za WhatsApp, kubyo gusa. Ariko wari uzi ko wagura telefone cyangwa se ako kantu ucigatiye mu ntoki karimo interineti wakabyaza umusaruro ibintu byinshi cyane. Abantu benshi nanjye uri mu ngubu ndi gukoresha telefone ndi kodinga, ndi gukoresha telefone nkorera amafaranga kuri YouTube. Numva ngo ni ubwo buryo bwa mbere bwo kuwakoresha wabyaza umusaruro mu telefone yawe. Ufite telefone yawe ushobora kuba wakorera amafaranga kuri interineti, ariko hari n'ibindi byinshi ushobora gukora kuri interineti bikaba byabyazwamo umusaruro urimo n'amafaranga. Ikintu cya mbere, ufite telefone yawe wari uzi ko ushobora kwigira online ibintu hafi ya byose ni umuntu kuri interineti, kuri YouTube. Hafi ibintu byose nkora muri kampani, hafi ibintu byose nkora mu buzima busanzwe, byose nabyigiye kuri YouTube. Ushobora kwigira kuri YouTube, ushobora kwigira kuri website bita arson.com, ushobora kwigira kuri Korera, ushobora kwigira kuri Codecamp, ushobora kwigira ku zo bita HubSpot, ushobora kwigira kuri Udemy, ahantu hose ushobora kwigira kuri interineti wifashishije iyo telefone yawe. Kijyake ushobora gukoresha telefone yawe ushobora kwamamaza. Kwamamaza kwizi mbuga nkoranyambaga, ushobora kwamamaza ibicuruzwa byawe, business yawe ahantu iri bikaba byagera ku bantu benshi cyane. Ya mafaranga baducaga kuri za televiziyo, wowe ushobora gutangira ukoresha agatelefone kawe ukamamaza business yawe ikaba yagera ahantu henshi utari bugere mu gihe utari ufite telefone yawe. Uretse ko niba utaba ufite ibyo kwamamaza byawe, ushobora kwamamaza n'ibindi by'abandi. Ushobora kuba wakamamaza uruganda, ushobora kuba wakamamaza shop ahantu, ushobora kuba wakamamariza abantu runaka mu buryo cyangwa ubundi, bashobora kuba bakwishyura cyangwa se ukaba wanabonaho commission. Ikindi cya gatatu, ushobora kuba umu graphic designer ukoresheje application bita Canva. Canva ni application murabizi ko ubu hagezweho ibintu bya graphic design, kupublisha utuntu twiza kuri social media, ku mbuga nkoranyambaga. Izo ni graphic design. Iyo graphic design rero ushobora kuyifashisha ukoresha application bita Canva cyangwa se ugakoresha iyo bita CapCut. Izi ni zigiye zitandukanye, ukaba watangira gukora udufaranga umu graphic designer. Ni bishoboka cyane. Ikindi ubundi buryo wenda n'umuntu avuga ntabwo uratera imbere cyane, ariko telefone yawe ushobora kuyikoresha muri affiliate marketing. Affiliate marketing ni ukuntu wamamaza ibicuruzwa nko kuri za Amazon, kuri za eBay, zino mbuga nkoranyambaga, zino website nini cyangwa se n'andi ma website menshi bafite icyo kwita affiliate marketing. Ukaba wakamamaza product zabo, hagize umuntu ugura biciye kuri link zawe, ukaba wabonaho komisiyo. Ibyo rero byose bikorwa na telefone. Ikindi cya nyuma ariko ntabwo ari cya nyuma, ushobora kugurishiriza cyangwa se gukora trading online. Trading nka mvuga, ushobora gukora icyo kwita forex trade, ushobora gukora cryptocurrency. Ariko aha ngaha babwira ko ibingibi bya forex na cryptocurrency kubikora bisaba kuba ufiteho ubumenyi buhagije, ntimuzabyishoremo gutyo gusa. Ariko nashaka kubabwira ko na telefone yawe ibyo bintu wagira ute wabikoresha, ukaba wagira ute wayibyaza umusaruro. Rero mureke excuse, tureke gushaka urwitwazo ngo nkeneye mashini ya Atari, ngo nkeneye HP, ngo nkeneye Mac, ngo nkeneye ngo ibikoresho bihambaye, ngo nkeneye kamera irenze kugira ngo ntangire YouTube channel, ngo nkeneye kamera kugira ngo njye kuri social media. Telefone ubu ngubu zirabikora neza cyane. Reka urwitwazo
ubungubu akazi karabuze, iyo telefone yawe ishobora kukongerera amahirwe yo kuba wabona akazi, cyangwa se ugakorera abandi, cyangwa se nawe ukikorera ukoresheje iyo telefone. Mureke rero tubyaze umusaruro amatelefone yacu, mureke tubyaze umusaruro ibikoresho tugiye dufite. Murakoze cyane rero, uyu ni Teacher Sam, ariko niba iyi video ari kigufashije kugira ngo utazongera kumisinga video yanjye utaha, kora subscribe, niba bishoboka unayisharinge ku bantu uzi, abantu bari kuri kaminuza, abantu barangije, abantu mufite umwanya mwifuza kubyaza umusaruro interinete, hano kuri YouTube channel niyo mission mfite, niyo mission mfite yo gufasha abantu kuba babyaza umusaruro nk'uko natwe twagiye tuzibyaza umusaruro, kuko ngo interinete niyo intunze ijana ku ijana. Murakoze cyane rero, ndabakunda cyane.